Turasigaranye umwanya w'amatangazo nyuma y'umuyobozi, ubundi nitwaye. Nyakubahwa Vice Mayor ushinzwe iterambere ry'ubukungu, Nyakubahwa Vice Mayor ushinzwe imibereho myiza, Nyakubahwa Perezida wa JAC, banyakubahwa abayobozi mu nzego zinyuranye muri hano, banyakubahwa abafatanyabikorwa, ndetse natwe abaturage b'akarere ka Kirehe twaje kureba ibyiza akarere kacu kagezeho, munyemerere baze basuhuze. Mwiriwe neza. Ikintu cya mbere mbanza gushima, nagira ngo nshimire ibikorwa byiza biri hano, nshimire ibikorwa bitandukanye byamurikiwe hano, tunashimire n'ibikorwa byiza bitambutse. Twumvise ibikorwa bitandukanye abafatanyabikorwa bacu dufite bakoze bitandukanye nk'uko bagiye babivuga. Ariko mbere yo gushimira ibikorwa byiza by'abafatanyabikorwa, nagira ngo mbanze nshimire Isoko, mbanze nshimire Inkingi, mbanze nshimire Fondasiyo. Ibi byose twishimira uyu munsi bishamikiye cyangwa se bishingiye ku miyoborere myiza igihugu cyacu gifite uyu munsi. Imiyoborere myiza igihugu cyacu gifite uyu munsi niyo ituma uyu munsi twishimira ibyiza twagezeho kuri uru rwego rwacu nk'akarere, tunishimira ibikorwa by'iterambere bitandukanye twabonye byamurikiwe aha ngaha n'abafatanyabikorwa. Ikindi cyiza cyo gushima, shimira abafatanyabikorwa, mwabonye yuko ibikorwa byose by'abitabiriye imurikabikorwa bishingiye kuri za nkingi eshatu n'ubundi gahunda y'igihugu y'imyaka 7 turimo gusoza yari yubakiyeho. Ni ukuvuga ko iyo twishimira ibyagezweho mu bukungu, tukishimira ibyagezweho mu mibereho myiza, tukishimira ibyagezweho mu miyoborere myiza, ni ikimenyetso kigaragaza yuko izo nkingi zose zitazamukiye rimwe ngo zifashanye, ntabwo twagera ku cyerekezo n'iterambere ry'igihugu cyacu cyifuza. Nagira ngo nshimire abafatanyabikorwa muri izo nkingi zose ndetse n'uruhare bagira mu iterambere ry'akarere kacu ka Kirehe, ariyo mpamvu nk'uko insanganyamatsiko yabigarutseho, tuzi neza yuko dufatanyije n'abafatanyabikorwa ari byo bizadufasha kugera ku iterambere ryihuse kandi rirambye nk'uko tubifite nk'ikivugo cy'intaganzwa zacu z'akarere ka Kirehe. Banyakubahwa rero abafatanyabikorwa, mu izina ry'ubuyobozi bw'inama njyanama mpagarariye uyu munsi, ndagira ngo mbibutse ko ibikorwa byiza mukora mu iterambere ry'akarere bigaragarira buri wese, ndetse tunarebye n'ibyakozwe aha ngaha muri iri murikabikorwa, tukongeraho ibiri hirya no hino mwakoreye abaturage biri hirya no hino mu mirenge, byose bigaragaza uruhare rwanyu ko ari ubudasa mu iterambere ry'akarere kacu twishimira uyu munsi. Nagira ngo rero mbabwire ko ni umwanya mwiza wo gukomeza gukora cyane kurushaho. Hari byinshi mwakoze twishimira, hari byinshi tubakeneyeho imbaraga kugira ngo dukomeze tujye imbere kurushaho. Ni umwanya mwiza wo gukomeza gukora cyane, ni umwanya mwiza wo gukomeza gukora byihuse kugira ngo ya mihigo dufite nk'akarere kacu ndetse icyerekezo igihugu cyacu gifite cyo kugira umuturage wishimye, umuturage wishoboye, umuturage ufite imibereho myiza ibereye u Rwanda, twese tubijyanemo, hanyuma bidufashe kubaka rwa Rwanda twifuza twakomeje kuririmba uyu munsi. Ngana ku musozo rero, nagira ngo mbashimire. Uyu munsi twabonye ibikorwa byinshi byamuritswe, nubwo hari abandi bafatanyabikorwa batabashije kuza kumurika, twifuza ko ubutaha bizaba byiza kurushaho. Twifuza impinduka z'ibyiza kurushaho, n'ibi turabishimiye ni byiza, ariko n'ubutaha n'abandi bafatanyabikorwa bataje twifuza ko bazitabira imurikabikorwa nabo bakagaragaza ibyo bakora, ndetse natwe dufite ibyo twamuritse uyu munsi, ubutaha tukazamurika byiza kurushaho, tukazagaragaza ibikorwa byiza kurusha ibyo twamuritse uyu munsi. Icyo ni cyo twifuza muri iri terambere ryacu ry'akarere. Nagira rero ngo nsoze mbashimira. Kandi tubizeza ubufatanye nk'ubuyobozi bw'inama njyanama, nk'ubuyobozi bw'akarere kacu ka Kirehe. Aho turi twese, intego yanyu ni iy'akarere n'iy'igihugu, ntabwo bihabanye. Twese intego ni imwe, ni ukugira igihugu twifuza, Abanyarwanda bifuza kandi kibabereye. Munyemerere rero mbifurize ibihe byiza, mbifuriza umugoroba mwiza, kandi nabifuriza yuko ibyo murimo gutegura nk'imishinga, turimo kugana ku musozo w'ingengo y'imari, nk'ingengo y'umwaka y'akarere kacu ka Kirehe. Hari ibindi bikorwa duteganya gukora mu kwezi gukurikiyeho kwa karindwi. Twifuza amaboko yanyu n'ubundi kugira ngo dukomeze twese imihigo kurushaho. Nagira ngo nsoze mbashimira kandi mbifuriza no kuza gukomeza kugira umugoroba mwiza no kongera ibikorwa by'iterambere mu mishinga mwaje muhagarariye. Imana ibahe umugisha.